hari amafishi mfite hano agaragaza ko abana ari abakwizera Jean Claude. Ibyo byose ni ibimenyetso nagiye mbona nyuma. Mwongeye kwirwa inshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu gesta rukanye z'isi yose. Ndabasuje mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose. Nk'uko nabibabwiye, nakomeje kubibabwira, Ndimbati yagejejwe imbere y'urukiko aburana ku ifunga n'ifungurwa by'agateganyo. Ndimbati yagaragaje byinshi bimenyetso bigaragaza ko yagambaniwe, ndetse anatangaza ko by'ukuri abana atarabe nubwo n'amatariki umwana yavukiyeho atayemera. Ibi byose rero byagiye ku gatanu kuri gatanu. Gusa mbere yuko tuvuga uko byageze mu rukiko, reka tubanze twumve amajwi ya Ndimbati uko yireguye, ubundi tugaruke ku birego Ndimbati aregwa, iby'ubushinjacyaha bwatangaje, ibimenyetso bwashyize hanze, ndetse n'ibyerekeranye n'umuryango wa Ndimbati. Dore ko muri urubanza hari harimo umugore wa Ndimbati n'Itegeka Gracie bakinana muri Papa Sava, ndetse n'abandi benshi benshi b'inshutize magara. N'urubanza rwo rwitabiriye n'abantu benshi. Reka tubanze dukurikire Ndimbati, ubundi tugaruke gato mu kanya gato rwose dukurikirana neza neza iby'ubushinjacyaha bwatangaje n'icyo Ndimbati yabivuze. Ariko reka twubanze twumve Ndimbati abyivugira, avuga uko byagenze. Bundeza bavuga kabahizi nk'uko bavuze ngo impamvu zikomeye ngo nuko umukoresha we kuri 24 ataharaye, ariko nta cyemezo cy'uko yaba yarararanye nanjye kuko ashobora no kurara ahandi. Ikindi nk'uko nyakubahwa Perezidante ushinjacyaha bivuze, njye nemera ko twabonanye ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere, ntabwo mbihakana. Ibindi ni uko kuva icyo gihe nk'uko yabyivugiye mu itangazamakuru ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere 2020, kuva icyo gihe rero sinigeze mbihakana ko natangiye kumufasha guhera icyo gihe kugeza na n'ubu. Na n'ubu ngubu ni njye wafashaga abana, nawe inzu yabagamo n'ibyishyura ni njye wabagaburira. Ntabwo rero kuva icyo gihe iyaba azi ko yakorewe icyaha yarigengaga, ndetse yari afite n'uburenganzira bwo kuba yabiregera icyo gihe. Ikindi ntabwo yigeze atera intambwe ngo ajye kundega mu bugenzacyaha, ari naho mvuga ko habayemo akagambane, ahubwo yagiye mu itangazamakuru. Ibi byose byagiye mu itangazamakuru ubwo umunyamakuru w'Isimbi wamubeshyaga ko azamufasha, hari abantu bo hanze bazamuha amafaranga menshi. Ibyo byose bikaba aho yaransabye 5,000,000 kumukodeshereza inzu y'300,000, kumushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana. Mubwira ko ibyo ntabishobora, ariko nyakubahwa Perezidante nagira ngo nkumenyeshe ko n'abo bana babaga iwanjye, babaga iwanjye. Yaje kubatwara ari ku wa gatandatu, yiba umwe amujyana ku ngufu, undi arasigara. Hanyuma isumubyara yari ari mu rugo iwanjye, mu gitondo aramuhamagara ati witandukanye abana, zana uwo mwana umugarure, n'ubundi wari warabataye hano cyangwa se uzutware n'uyu. Yahisemo kuza kumutwara. Akimara kumutwara, umunyamakuru witwa Murungisa barampamagara arambwira ati fite inkuru yawe, urampa 2,000,000, hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara. Nkubitiye rero ku by'umukobwa yari yambwiye ko ngomba kumuha 5,000,000,
nkamukodeshereza inzu y'ibihumbi 300 nkamushakira umukozi ngo uzuhere mu byo kurera abana mubwira ko ntabishobora. Inkuru nuko yasohotse nyakuba perezidante rero ntabwo uyu mugore nkuko abivuga namusambanyije ahubwo twarumvikanye ndetse ndanamwishyura hanyuma sinigeze nanga no kwirengera ko ibyo nakoze byavamo abo bana kuko ibi byose nagendeye ko yambwiye ati ngiye gukuramo inda ndamubwira nti wikuramo inda njyewe nzagufasha. Nyakubahwa perezidante muraza kureba neza mu bimenyetso bavuze ari iby'amafishi hari n'amazina hari abo bavuga ko abahize Firidausi ndetse hari naho bashidikanya ku matariki muraza kureba mu bimenyetso batanze ubwo bajyaga aho avuka ifishi yo kwa muganga namwe muraza kubira murasanga ari ibinyoma byambaye ubusa. Ibyo byose rero bikaba kubw'indonke abantu bashaka kubandi ngiye kubyifishi nyakubahwa president fishi yo kwa muganga igaragara ko iriho umudugudu kandi muri 2002 nta mudugudu wari uriho hariho akarere kandi muri 2002 ntabwo byari byakitwa akarere byitwaga amakomini hakabaho icyiciro cy'ubudehe muri 2002 nta budehe bwari buriho hakabaho intara y'amajyepfo kandi icyo gihe ntabwo hitwaga mu majyepfo hitwaga muri perefegitura ya Gikongoro. Ibyo byose bikagaragazwa na verisiyo y'iyi fishi bavuga yo kwa muganga ni verisiyo ya 2020. Hakibazwa rero niba uyu Ndega Kabahizi yarakingiwe muri 2020 kandi yaravutse muri 2002 nk'uko babivuga. Ikindi hari registre hano bavuga uraza ugasanga ibikubiyemo nabyo ntabwo bisobanutse ntabwo byemewe. Hari ibaruwa y'umurenge handikiye umuyobozi w'umurenge bamusaba gutanga ibisobanuro ku makuru ya Kabahizi agaragariza ko igihe yavukiye kitazwi n'ababyeyi be batakizi ariko ngo icyo bibuka ari muri 2002 ndetse bagasobanura ko yavukiye mu rugo kandi ngo bahise bamwandikisha nkumva rero batari kumwandikisha rugo bakavuga ko ibitabo byatakaye ibitabo bigaragara mu murenge ari ibyo muri 2006 kuva ikindi gihe nta gihe ibyo bitabo bigaragara. Nyakubahwa perezidante ibyo byose ni ibimenyetso bigaragara ko harimo ibinyoma byinshi ntabwo nzaho ubikura kuko nanjye icyo gihe ntabwo nari nzi ko ari umwana kuko ntabwo nigeze musaba ibimuranga namusanze ku muhanda ari kumwe n'abandi bateze muhitamo nyine kuko nabonaga ari we nishimye. Ntarangamuntu ye nigeze mbona kuko no mu kujya no kubyara kwe
nkuko nayibabwiye hari amafishi ifite hano agaragaza ko abana ari abakwizera Jean Paul. Ibyo byose ni ibimenyetso nagiye mbona nyuma. Murakoze. Ngira ngo ndimbati muramwiyumviye, reka dukomereze mu rubanza uko byari byifashe. Uwihore Jean Bosco benshi bamenye nka Ndimbati kuri uyu wa 23 Werurwe 2022 yitabye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge aburana ifungwa n'ifungurwa ku byaha akurikiranyweho byo gusindisha umwana utarageza imyaka y'ubukure no kumusambanya. Mu masaha atatu za mu gitondo nibwo Ndimbati yagejejwe imbere y'inteko iburanisha mu rubanza rwitabiriwe n'abantu benshi biganjemo inshuti ze n'abo bakinana bari baje kumva imigendekere y'urubanza. Mu bitabiriye iburanisha bazwi harimo abo bakinana muri filime ya Papa Sava nka Niyitegeka Gracie, Samusure n'abandi benshi. Mu rubanza ariko kandi hari n'umugore wa Ndimbati. Ubwo yaragejejwe imbere y'inteko iburanisha, ubushinjacyaha bwagaragaje urukiko ko hari impamvu zikomeye zatuma Ndimbati asabirwa gufungwa by'agateganyo. Muri izi mpamvu umushinjacyaha yagaragaje ko bashingira ku buryo icyaha cyakozwe, ubuhamya bw'uwagikorewe, abatangabuhamya ndetse n'ibyangombwa byavuye mu iperereza ryakozwe. Umushinjacyaha yagaragaje ko tariki ya 9 Werurwe 2022 aribwo umukobwa witwa Kabahizi ariko benshi batazira Fridausi yaregeye ubugenzacyaha abumenyesha ko Ndimbati yamusindishije yarangiza akamusambanya, byanaviriyemo kubyarana abana babiri b'impanga. Yavuze ko bombi bamenyaniye mu gipangu uyu mwana w'umukobwa yakoragamo akazi ko mu rugo. Ahari hacumbitse umusore witwa Valence usanzwe atunganya amashusho ya filime zitandukanye. Nyuma yo kumenyana, umushinjacyaha yagaragaje ko uwakorewe icyaha avuga ko yasabye Ndimbati ko yazamwinjiza mu mwuga wo gukina filime. Umunsi umwe ngo yaramuhamagaye asanga undi yagiye mu kiganiro ku Isango Star, amubwira ko aza kumuhamagara. Ibi ni nako byagenze kuko ubwo yaravuye mu kiganiro yahamagaye uyu mukobwa wari uvuye mu mujyi atashye Nyamirambo amusaba ko bahura bakomezanya urugendo batyo. Umushinjacyaha yagaragaje ko urega yavuze ko mu modoka yasanzemo inzoga yitwa Amarura, amubeshya ko ari amata avanze na creme bityo arayanywa birangira asinze. Nyuma yo gusinda wareza avuga ko atazi byakurikiye, ahubwo yagaruye ubwenge asanga ryamye ahantu hameze nka lodge. Nyuma y'iminsi nibwo ngo yagiye ahura n'ibibazo bigaragaza ko yaba atwite, ajya kwa muganga basanga aratwite. Umushinjacyaha yavuze ko umutangabuhamya witwa Mama Shadia wari umukoresha w'uyu mwana avuga ko mu ijoro ryo kuwa 24 n'itariki ya 25 Gashyantare 2019 uno mwana ataraye mu rugo. Ikindi umushinjacyaha yagaragaje nk'ikimenyetso gikomeye ni ifishi y'inkingo uyu mukobwa yafashe akiri umwana zigaragaza ko yavuze tariki 7 Kamena 2022. Bityo ko igihe bahuriye umwana yari atarageza imyaka y'ubukure. Naragambaniwe ubwo yari ahawe umwanya ngo yiregure Ndimbati, yagaragaje ko ibyamubayeho ari akagambane gakomeye. Yagaragaje ko atigeze yihakana abana be kuva umugore batwite kugeza bavutse. Yerekana ko n'igihe yafatwaga yari amaze igihe abarera iwe mu rugo. Ndimbati yongeyeho ko ubwo uyu mukobwa yari atwite yifuje gukuramo inda arabyanga ndetse amwizeza kumufasha. Uyu mugabo wamenyekanye muri sinema nyarwanda yavuze ko ibyamubayeho ari akarengane. Agaragariza urukiko ukuntu umukobwa yabanje kumusaba miliyoni 5 y'amafaranga y'u Rwanda kumukodeshereza inzu y'ibihumbi 300 ndetse no kumushakira umukozi wize kwita ku bana.
ibyo we yahamije ko atari ugushobora ndetse atari gushobora ndetse anabimenyesha umubyeyi w'umwana. Uyu mugabo yabwiye urukiko ko yaje gutungurwa no kumva umunyamakuru wa Isimbi TV witwa Umurungi Sabe amuhamagaye amubwira ko afite inkuru ye amusaba miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, bitaba ibyo inkuru ikajya hanze. Ndimbati yavuze ko yasanze ibyo atabishobora inkuru isakara hanze ityo. Yagaragaje ko uyu mukobwa yagiye mu itangazamakuru nyuma yo gushukwa n'uwo munyamakuru wamwijeje ko inkuru ye nijya hanze azabona abaterankunga b'abadiaspora bakamufasha. Ndimbati avuga ko atumva ukuntu icyitwa ifishi ishingirwaho n'ubushinjacyaha bukavuga ko ari igaragaza igihe uyu mukobwa yavukiye iriho intara, akarere, umurenge n'akagari, nyamara 2002 ubwo yavukaga bitarabagaho. Ikindi Ndimbati yagaragarije urukiko nuko ifishi yo kwa muganga igaragaza ko ubwo uyu mukobwa yari amaze kubyara abana be yabandikishije ku wundi mugabo witwa Kwizera Jean Claude. Ndimbati yagaragaje kandi ko ku ifishi yo kwa muganga uyu mukobwa yakoresheje amaze kubyara amazina y'abana ariho atandukanye nayo yatanze ubwo yatangaga ikirego. Nubwo yemeye gufasha aba bana, Ndimbati yabwira urukiko ko akimara kubona iyi fishi yo kwa muganga yatangiye kwibaza ikiyihishe inyuma. Bayisabe Irene uri mu banyamategeko batatu bunganiraga Ndimbati yagaragaje urukiko ko umukiriya wabo akwiye kurekurwa kuko imyirondoro ye iteye urujijo. Aha yagaragaje ko batumva ukuntu mu byangombwa bye harimo ko yavutse tariki ya mbere Mutarama 2002, se umubyara we akavuga ko yavutse tariki 7 Kamena 2002, mu gihe we yivugira ko yavutse tariki ya 24 Ukuboza 2002. Aha yagaragaje ko nta kintu na kimwe kigaragaza itariki nyayo uyu mukobwa yavukiye kuko ni wabo mu kumurenge bagaragaje ko batazi neza itariki yavukiye. Bavuze ko ibyangombwa icyangombwa cyari guca izimaka ari acte de naissance itangwa n'inzego zibifitiye ububasha, bityo ahamya ko kuba idahari ari ikimenyetso cy'uko iby'ubushinjacyaha buvuga atari byo. Bagaragaje kandi ko bafite icyemezo cy'amavuko kigaragaza ko abana bavutse ku wa gatatu Nzeri 2020 bereka urukiko ko bagenekereje amatariki Ndimbati yavuze ko baryamaniye ariyo ya nyayo kuruta ay'umukobwa yavuze. Ikindi bagaragaje nk'urujijo n'ukuntu uwareze yandikishije abana ku wundi mugabo ndetse anabashyira ku mazina atandukanye nayo yajyanye mu rubanza. Nyuma yo kwerekana ko umukiriya wabo akeneye kurekurwa agakomeza kwita ku bana ndetse n'umuryango we kuko bigaragara ko atatoroka, abamwunganira mu mategeko basabye urukiko ko bibaye ngombwa rwanareba kubishingizi bemeye kwishingira Ndimbati. Muri abishingizi umugore wa Ndimbati ndetse n'inshuti ze urukiko rwasabye ko bashyirwa mu ikoranabuhanga kugira ngo byigweho neza. Nyuma yo kumva impande zombi urukiko rwanzuye ko isomo ry'uru rubanza rizaba ku wa 28 Werurwe 2022. Ngira ngo murabyumvira neza ibijyanye na Ndimbati bikomeje kuba ibindi bindi. Ndakomeza kugenda bakurikirana iyi nkuru kugeza igihe tuzamenya ukuri aho kuri ni Pilot Rwanda. Ndabakunda cyane, press up.